akayitare wayitare dembe nkaba ndi umuhanzi w'umunyarwanda ya kayitare Emmanuel ntabwo isobanutse neza yambyariye mu gihugu cya Uganda nakuriye hagati y'ibihugu bitatu Uganda na Tanzania n'u Rwanda barapfuye kera igisiga kitwa igo ariko burya kibwa mu bwoko bw'ikamongo navutse mfitamo amezi yuzu 9 nkeka ko navutse nifashe ku gitsina ntabwo njya mbyishimye ego narabyishimiye njya kuzajya mbariza ewana nkabarya sini za atari ntabwo byari byiza buri mukobwa agira agakoryo ke nko kurya igitoki burya nacyo ntigisobanutse uburyohe bwacyo yifashe ku munwa yari mfite isoni nyinshi cyane kandi ndanihisha mbikora nk'umuti umuntu wese muzima arakotora mfite umwana umwe ibyo ntubikinishe n'ubuzima bw'umwana wanjye wabyarana n'umuntu utamwishimiye ninde wakuntumyeho cumi n'itatu umwaka wa kabiri mu mashuri yisumbuye ntabwo birasobanuka neza nigeze kuba ndi kuri stage hanyuma nkubita umuziki ndenga stage nikubita hasi ndakomeza ndabyina abantu bo barakomeza barafana bagira ngo n'udukoryo ndi mu gukora ariko gihe ndimo kubabara mana yanjye we ni ukuryamana n'umukobwa ni ukuryama nambaye ubusa nk'uko navutse nkunda iki ntabwo numvise neza nanga umuntu urenganya undi cyo gutwara indege cyarapfubye ariko ndabyishimira cyane idini ryanjye ni ndi umunyarwanda nkeya cyane
yenda nka muri ba Yohana bande muri muzumirwa ariko nibaza impamvu bashyiramo ngo abantu bazumirwa ariko bamugani corona yatumye twumirwa